Nitwa Shyaka Jean Claude, nkorera mu bitaro bya kaminuza bya Butare, CHUB, mu ishami ry'ubuvuzi bw'impyiko rya dialyse. Dufite abarwayi b'igihe gitoya bavurwa bagakira bagataha, tukagira n'abarwayi bahoraho bitewe n'uburwayi bwabaye karande. Uburyo rero twakwirinda uburwayi bw'impyiko ni kwirinda ibibitera, cyane cyane kwirinda diyabete, kwirinda hypertension, tukarya indyo yuzuye, tugakora siporo, tukanywa amazi menshi, tukirinda kujya kwa magendu, tukirinda no kunywa imiti tutandikiwe n'abaganga. Kwivuriza ku gihe, igihe bibaye ngombwa bakaza kwa muganga hano CHUB banyuze mu bitaro bya district bazanye transfert, bityo tukabakira, kuko uburwayi, ubuvuzi burahenze. Hanyuma dufite na mashini zigezweho kandi zizewe. Hari mashini dukoresha ya Fresenius, tukagira n'ubundi bwoko bwa Nipro. Ni amamashini meza agezweho akora neza. Rero hano dufite abaganga, abaforomo babyize kandi babifitiye impamyabushobozi. Turi hano kugira ngo dutange serivisi inoze, turi hano ku bw'abarwayi batugana. Tukaba twifuza ko abarwayi igihe cyose badukenera baduhamagara. Hari telefone ya serivisi, hakaba na telefone y'ibitaro itishyurwa. Serivisi yacu iboneka kuri telefone zikurikira: 0739129321. Hari Dufite kandi umurongo utishyurwa ushobora kuduhamagaraho, 2030, ikaba ari hotline ya CHUB ushobora gusobanuzaho ibintu bitandukanye bijyanye n'ubuvuzi. Ushobora no gukoresha umurongo wa WhatsApp cyangwa nimero ya WhatsApp, 0739130027. Ushobora no kugira icyo utubwira cyangwa ukadukurikira kuri page za social media za CHUB. Facebook bayita University Teaching Hospital of Butare, Facebook page, mukayikorera follow, mukajya mukurikirana amakuru ya CHUB. Mushobora gukurikirana CHUB ku murongo wa YouTube ariwo CHUB, ukajyaho ukadukurikira kugira ngo ujye ubona amakuru atandukanye y'ibiganiro by'ubuzima dutanga mu maserivisi atandukanye. Ushobora no gukurikirana CHUB kuri Twitter, CHI_Butare, naho ugakurikirana amakuru tuba turi kubagezaho agamije kugira ngo bafashe mubashe gukurikirana ibiganiro by'ubuzima, namwe mumenye uko mwakwitwara kugira ngo ubuzima tubuharanire, bityo twese tubeho tumeze neza nta muze. Murakoze, ubuzima bwanyu ni inshingano yacu.